ni Sky TV Rwanda, nitwa MD Idrissa, ndabasuje mbifuriza gukomeza kugubwa neza mu bice bitandukanye by'isi muherereyemo. Muri iyi minsi nkuru igendana n'amashusho n'amafoto by'umugabo washwanyaguje Bibiliya yarangiza akayishyingura bikomeje kuba ibindi ha muri entertainment nyarwanda ndetse no mu banyamadini batandukanye, aho bimaze kugaragara ko bitakiriwe kimwe n'abantu bagerageje gutera akajisho kuri ayo mashusho. Ibi akaba ari nayo mpamvu abantu bari kugenda babivugaho ibintu bitandukanye. Umushumba w'itorero Anglikani muri paruwasi ya Remera, Pastor Antoine Rutayisire, yatangaje ko Imana idashobora gukubitisha inkuba umuhanzi Muchoma cyangwa se ngo imuhombye ngo nuko yacagaguye Bibiliya ntagatifu mu mashusho y'indirimbo ye yise Ni Ikibazo aherutse gusohora. Tariki 2 Ukwakira mu 2020, umuhanzi Muchoma uri kubarizwa mu Rwanda iki gihe yasohoye amashusho y'indirimbo yise Ni Ikibazo atonganya Imana, anacagagura Bibiliya arayihamba mu kugaragaza ko hari ibyo Imana izitaho kandi bahora ku gasambi bayisenga. Ibitekerezo bya benshi barebye amashusho y'indirimbo bavuze ko yakoze indirimbo ifite ubutumwa bwiza, ariko bitari bikwiye ko acagagura Bibiliya mu kugaragaza umujinya afitiye Imana. Ukoresha izina rya Hirwa TV yagize ati: Bibiliya niyo kubahwa, ni igitabo cy'ubwenge, usibye no kuba yera, irimo inyigisho z'ubwenge zidufasha mu buzima busanzwe ndetse n'uburyo twabamo muri society. Nta na hamwe ihuriye n'imibabaro cyangwa imiruho duhura nayo, kuko na Yesu ubwe yarababaye kandi ari umwana w'Imana. Ikindi kandi kugera kure siko gupfa. Umva ko nawe wigeze kuba mu buzima bubi ariko ubu ngubu umeze neza. Iriya ndirimbo yikosore gutwika Bibiliya ntacyo byagufasha. Ukoresha izina rya Marie Claire Rusangwa yabwiye Muchoma ko gutwika Bibiliya ari ikosa rikomeye, kuko kiriya gitabo n'abapagani baracyubaha. Yabwiye uyu muhanzi ko yagombaga gukoresha Bibiliya yerekana ko nyuma y'ibibazo no kwiheba muri Bibiliya harimo amagambo ahumuriza. Agira ati: ubaye utabyemera ni uburenganzira bwawe, ukareka kuyisoma cyangwa ukayijugunya, ariko kuyica no kuyihamba rwose biragayitse. Umushumba w'itorero Anglikani muri paruwasi ya Remera, Pastor Antoine Rutayisire, yavuze ko nta shyano ryacitse kuba Muchoma yahambye Bibiliya, ngo kuko hari umubare w'ababikoze Imana yakomeje kugirira neza n'uyu munsi. Yavuze ko mu bihe bitandukanye benshi barimo n'abanyamasiyanse bagiye bavuga ko nta Mana ibaho, ndetse bamwe bakanarundanya Bibiliya nyinshi bakazitwikira mu ruhame. Yewe ngo no muri Bibiliya hari benshi bagaragaza ko batiyumvisha ukuntu Imana igirira neza umunyabyaha, umukiranutsi agakomeza kubaho mu buzima bushaririye kandi ahora yambaza. Mu kiganiro na X-Large, Pastor Rutayisire yagize ati: naho rero wenda nk'abantu b'abakristo bashobora kumva ishyano ryaguye, ijuru ribaguye hejuru, umuntu yatwitse Bibiliya, Bibiliya barazitwitse. Hariho na za system nka za system communiste bagiye bakazifata bakazigira ikirundo bagashyiraho essence bakazitwika. Ibyo rwose si ikintu gishya, nta shyano ryaguye. Ahubwo ikibazo ubona kwibaza ngo ese Muchoma ari niki cyamukoresheje Bibiliya. Okay. Rutayisire avuga ko Muchoma kuba yarahambye Bibiliya yaragamije kuvugwa no kubona abantu benshi bareba indirimbo yaniteze ko abanyamadini bazamuhugiraho. Avuga ko Muchoma yatwise Bibiliya agamije kwamamara binyuze mu gukora ikintu giciriritse, kuko ngo ni indwara y'urubyiruko rw'iki gihe. Yagize ati: kugira ngo uzumve umuntu ugomba kubanza ukamenya ikimukoresha. Yewe indirimbo narayirebye ndavuga nti se iki kibazo Muchoma yibaza ntabwo ari ubwa mbere, n'abandi benshi bagiye babyibaza. By the way, no muri Bibiliya harimo abantu bagiye bibaza ibyo bibazo. Ariko Mana ubu uri hehe iyo umunyabyaha agenda agakora kunguka, umukiranutsi agahomba? Bibiliya rero ushobora kwibaza rero se Muchoma ari muri uwo murongo w'abibaza impamvu Imana idakemura ibibazo. Uwo ni umurongo umwe. Ari uwo murongo arimo nta kibazo kirimo. Undi murongo wa kabiri ashobora no kuba n'ibyo atabitekereje, akavuga ati nindamuka nkoze ikintu kiri extra, kiri hanze y'ibyo abantu bamenyereye, bakambona ncukurira Bibiliya nkayihamba, nkabwira Imana ngo tujye mu rubanza, mbere yuko tujya mu rubanza banza usubize ibibazo naguhaye, bizakurura abantu, abanyamadini babirebe n'abandi, mbona aba viewers benshi. Ibyo ni uburyo navuga ngo bwo gushaka amafaranga. Ntabwo yabikoze yibaza ikibazo by'ukuri, yabikoze gusa kuko azi neza ko nabikora bizakurura abantu. By the way, nunitegereza jewe nageze nabonye nyamara uyu muntu turamurenganye. Yabanje arimo aranywa ikimogi, arimo aranywa inzoga. Umusinzi se wanyoye urumogi ibyo atakora n'ibiki? N'umuntu ufite agaciro kari ko kure mu ishusho y'Imana ashobora kumufata akamutema.
kubera iki ntabwo ubwonko bwe burimo gukora neza. Ariko njyewe ntabwo nibwira ko Muchoma biriya yabikoze muri izo sanse ebyiri. Muchoma yabikoze gusa kugira ngo agire popularité ihendutse, iriya niyo bita cheap popularity. Donc popularity ugeraho ukoze ikintu ubundi kiri bizarre babandi batereka inzara zikareshya n'ibishokoro by'ibiti, bamwe batereka imisatsi bakayizinga ikamera nk'ikizingo cy'amagunira, n'ibindi bantu bajya bakora biri bizarre gusa kugira ngo bamenyekane. Kandi ibi ngibi bigenda bibona mu bantu b'urubyiruko cyane cyane bibamo. Uzarebe ubundi by the way iriya ni indwara y'urubyiruko. Buriya ibisazi by'urubyiruko nibimushiramo agasubiza amaso inyuma, ushobora no kuzamubona yarihariye anavuga ati rwose mumbabarira ibyo nakoze. Kuko uyu mushumba avuga ko Imana idahora, bityo ko Muchoma adakwiye kugira ubwoba bw'uko ishobora kumukubitisha inkuba cyangwa ngo imuhombye. Kuko ngo no mu Bushinwa barabikoze mu myaka y'ahambere, ariko ubu barakataje mu iterambere. Ati buriya rero Imana ntimuyizi rwose, nkubwiza ukuri, biriya ntabwo bishobora gutuma Imana irakara ngo ikubitisha inkuba Muchoma. Nta nubwo izamuhombya mu byo akora, nta nubwo izamubuza kugera ku ntego yihaye, kuko siko Imana ikora. Yavuze ko ku munsi w'urubanza Muchoma abaye yarihannye Imana itazamubaza iby'uko yatwitse Bibiliya. Avuga ko ibyo Muchoma yakoze byoroshye, bityo ko ntawe ukwiriye kumutaho umwanya. Buriya rero ngiye nka biriya bya Muchoma nta nubwo namujyana mu butabera, nta nubwo rwose sinanamutindaho, ntibiri buza abantu kumutindaho, ariko ngewe ntabwo namutindaho, kuko niba yabikoze kubera ubusazi nta muntu ujya uburana n'umusazi. Niba yabikoze kugira ngo ashake hiti, waba urimo kumwongerera ahubwo hiti noneho yaba hitinze birenzeho, kuko yajya mu binyamakuru abanyamadini bagiye kuburana na Muchoma. Ibyo ni uguta umwanya. Kugeza ubu tuvugana iyo ndirimbo ya Muchoma yatumye akora amabara yo gucagagura Bibiliya akanayishyingura, imaze kurebwa n'abasaga 11,000 kuri YouTube. Gusa ndibaza ibi byari bikwiye ko abikora. Ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi wagishyira muri comment section down below, ugakora like na subscribe, ugakurikira content zacu 5 kuri 5. Ciao.